amazina nyakuri ni Robin Rihanna Fenty, numuririmbyi n'umwanditsi, numukinnyi w'amafilime, numucuruzi, numushoramari, numunyamideli, numugiraneza, ni byose. Yavukiye i Saint Michael mu kirwa cya Barbados, yavutse tariki ya 20 ukwezi no kwa kabiri mu mwaka w'1988. Afite imyaka 32. Yamenyekanye mu ndirimbo nyinshi, yagiye akora mu njyana ya pop, R&B, hip hop, reggae n'izindi zitandukanye. Akora umuziki kuva muri 2003. Yakoranye na labels zitandukanye harimo Def Jam, harimo Rock Nation n'izindi zitandukanye. Afite album 8 hamwe na album 2 y'indirimbo zisubiwemo kama remixes yagiye akora. Ise ni Ronald Fenty, akomoka muri Barbados na Ireland. Nyina ni Monica, akomoka muri Guyane. Rihanna yakuriye muri quartier ya Bridgetown, aho umuryango we wabaga mu kazu k'ibyumba bitatu, agahora aherekeza se wari umuzunguzayi w'imyenda. Iseri yarabaswe n'urumogi na cocaine. Rihanna afite imyaka 14, ababyeyi be baratandukanye. Yakuze yumva umuziki wa reggae, atangira kuririmba afite imyaka 7. Yize ku ishuri rito rya Charles Blum Memorial Primary School, akomereza mu ryisumbuye rya Lycee Kamea School, ari naho yashingiye itsinda ryo kuririmba we na bagenzi be babiri biganaga. Rihanna wigeze no kujya mu gisirikare cy'abato, ntabwo yagize amahirwe yo gusoza amashuri yisumbuye, ahubwo yahisemo guhita akomeza umuzika dore ko yari amaze no kubona amahirwe. Ivan Rogers niwe watumye Rihanna afata icyemezo cyo kureka ishuri akiyegurira muzika. Rogers yari yagiye muri Barbados muri 2003 kurya ubuzima, yagiye kurya isi. Yahuye na Rihanna biciye kuri bagenzi be, amuha gahunda yo kumusanga kuri hotel. Rihanna akihagera yamuririmba indirimbo Emotion ya Samantha, amuririmbira Hero ya Mariah Carey. Rogers ahita ashima impano ya Rihanna amujyana New York ari kumwe na nyina. Nyina we yahise atangira kuririmba nk'uwabigize umwuga. 2005 Jay-Z yasabye guhura na Rihanna nyuma yo gushima ijwi rye ryari umwihariko, bahita batangira gukorana gutya. Album ya mbere yisohoye muri 2005 ayita Music of the Sun, yayikoze mu njyana ya dancehall, reggae na pop, ikaba ari indirimbo nkagiye mukunda nka Girl Like Me, Umbrella, Disturbia n'izindi zitandukanye. Kugeza ubu ni umwe mu bahanzi kazi b'abakire isi ifite, yagiye ahabwa n'ibihembo byinshi umuntu atarondora. Yavuye kure habi agera kure heza, nta kuntu rero atatugezaho amagambo yahindura ubuzima. Niba uri tayari n'amagambo yavuzwe na Rihanna, twagiye. Rihanna yigeze kuvuga ngo ifite amategeko yawe agenga ubuzima bwawe. Ayo mategeko ukayagenderaho, umuntu wese uje mu buzima bwawe aba yabitekerejeho kabiri. Burya ufite umurongo wayoboyeho ubuzima bwawe, abaza mu buzima bwawe bwose baba bagufitiye akamaro. Abaza mu buzima bwawe bose baba bagufitiye akamaro. Impamvu abantu bakuvogera uko biboneye nuko nta murongo ufatika wahaye ubuzima bwawe. Impamvu abantu bari mu buzima bwawe nta mumaro babonaho nuko nawe ubwawe ujagaraye. Ntuzarenganya abantu b'imbura mukoro bahora mu buzima bwawe, nuko ubuzima bwawe utabuhaye umurongo nka Rihanna. Rihanna yaravuze ngo ushobora kugira ejo hazaza heza ukiri imbata y'ahahise. Abantu benshi ku isi ubuzima bwabo bushingiye ku hahise, ku buzima bubi banyuzemo. Iyo baryamye, iyo babyutse, iyo bababaye, iyo bishimye, iyo bakora, iyo baruhuka, buri gihe baba batekereza ku byahise, ntabwo babona umwanya wo gutegura ahazaza ukiri mu bubata bw'ahahise. Ni bya bindi mbona mbabwira ngo namarira waho yahindura ibyahise, nta n'amaganya waho yagarura abantu wabuze bari bavuze byose mu buzima bwawe. Ahahise uhakuramo isomo ubuzima bugakomeza. Rihanna yaravuze ngo buri wese ushaka kwicuma mu buzima agomba kugira amahame agenderaho. Ntukagabanye amahame yawe ku bintu ibyo ari byo byose cyangwa umuntu uwo ari we wese. Ubuzima iyo utabukontoroye bwo buragukontorora. Rihanna yaravuze ngo abantu uhorana nabo buri munsi basobanuye aho ubuzima bwawe bwerekeza. Niba uhora mu bihombo n'ibibazo ukaba ubona nta terambere ugeraho,
tekereza kabiri ku bantu mwirirwa na uzasanga babigira mu ruhare 50%. Niyo mpamvu Rihanna kubwira ati shaka uburyo umwanya wawe munini umarana n'abantu bazi gukoresha igihe cyabo neza, mara n'igihe cyawe kinini n'abantu badahora babari iminsi ahubwo bazi kubyaza umusaruro buri munsi. Rihanna arakubwira nk'uko ibuye rityaza icyuma, ni nako n'abantu uhorana nabo bashobora kugutyaza cyangwa bakakumaramo n'ubugi buke wari wifitiye. Ni uko isi imeze, iyo batagutyajije n'ubugi wari ufite babumaramo. Rihanna yaravuze ngo nahitamo umuntu umbabaza ambwira ukuri kurusha umumuriza ambwira ibinyoma. Iteka ryose ubuzima bwawe bushingire ku kuri, reka kubaho mu buzima bw'ikinyoma. Iyi si uyijijishije nayo irakujijisha. Yaravuze ngo ibikugoye byose nibikakunanize, imbogamizi nizikaguca intege, ibyago nibikaguherane, kuramo isomo ubuzima bukomeze. Rihanna niwe wavuze ngo abantu bo muri iyi minsi bataye focus, bataye intumbero. Burya uzahanga amaso yawe ku kintu ushaka mu buzima bwawe, wirengagize imbogamizi zigukikije. Ku isi urangaye uta focus uta intumbero. Yaravuze ngo nahitamo kwigomwa byose mu gihe gito, maranira ko iminsi isigaye y'ubuzima bwanjye izarangwa n'umunezero kurusha uko nahabaho iminsi yose mu buzima bumwe. Nibyari nigeze kubabwira ngo igomwe imyaka ine, uzabeho imyaka 40 ubayeho uko ubyifuza, kandi ubikesheje kwa kundi wigomwe imyaka ine. Rihanna yaravuze ngo abantu bazavuga waba ukora neza cyangwa nabi, byaba bibabaje ubaho ugendera ku ntero rivuga ngo ubusa abantu baravuga ngo iki. Ubuzima n'ubwawe ntabwo ari ubwabo, urabubaho nkawe cyangwa ubabereho, ubeho ugendeye ku byo bavuga, urakurikiza ibikunezeza cyangwa ukurikiza ibibanezeza. Amahitamo buri gihe aba ari mu biganza byawe. Rihanna yaravuze ngo kugera ku ntsinzi mu buzima ntabwo ari igeno. Abenshi batekereza ko gukira hari abantu byagenewe. Intsinzi ni urugendo rutajya rurangira, ariko buri wese ashobora kurutangira. Buri wese aba yifuza kuba uwa mbere kugera ku gasongero. Ese ako gasongero kaba hehe? Ubwo bushorishori birukira buba hehe? Burya witwa ko wagafashe iyo ubayeho bitandukanye n'ubuzima wahozemo. Niba wifuza inzu, hari umuntu wifuza amazi 1000 kuko afite amazi 100. Niba wifuza imodoka, hari ufite amamodoka 1000 wifuza indege. Kandi mwese murashaka kugera ku bushorishori. Ubwo se ubwo bushorishori ni bumwe? Urashaka inzu imwe, hari ufite amazi 100. Kandi mwese murimo muraharanira kugera ku bushorishori. Witwa ko wagafashe iyo ubayeho bitandukanye n'ubuzima wahozemo. Rihanna yaravuze ngo ubuzima ni igitabo cyuzuyemo amahirwe n'imyako. Nta mpamvu n'imwe udakwiye guhindura paje. Nta mpamvu yo kuguma kuri paje imwe y'igitabo, kandi igitabo kirimo amapaje 100 y'amahirwe n'imyako. Hari igihe paje uriho ari iy'umwaka utabizi. Hari igihe paje wabumbuye y'igitabo cy'ubuzima bwawe ari iy'umwaka. Iyo ubonye byanze uhindura paje. Narababwiye ngo akazi niba ni akashi ugakuramo, nta n'ibyishimo ukabona muhindura paje. Rihanna yaravuze ngo rimwe na rimwe bisaba kugerageza inshuro 1000 kugira ngo utsinde. Nibyo nababwiraga mu kanya, ushobora kugerageza guhindura paje y'ubuzima ukava kuri paje ya 4 ukajya ku ya 5 ugasanga wenda ya 5 ni mbi kurusha indi wahozeho. Ntuzitege ko buri gihe nuhindura paje bizakugendekera neza. Ushobora gusanga iyo ugiye hari mbi kurusha iyo wagezeho, ariko ntibikakubuze kugerageza paje zindi. Jya no ku ya 6, jya no ku ya 7, no ku ya 8, no ku ya 9. Hari igihe uzagera kuri paje ya 10 ubuzima bugahita buhinduka by'iteka. Rihanna yaravuze ngo nta kintu na kimwe mu buzima cyiza mu buryo bworoshye, buri kimwe cyose uzageraho kizagusaba igitambo. Ibi na Shakira yarabivuze ku munsi w'ejo. Rihanna yaravuze ngo iyo umuryango ufunzwe usigaranye amahitamo abiri, kubivamo cyangwa gukomeza urugendo. Ntugahagarare ngo nuko akazi kawe bakwirukanye cyangwa kahagaze. Kukwirukana ni nko kukubwira ngo hindura paje, aho ntabwo ari ahawe, shakira ahandi. Ikibazo abantu bamara igihe kinini batekereza kuri ahandi hafunzwe, ntibabashe kubona andi mahirwe aba ari aho hafi yabo yo guhinduriramo paje. Rihanna yaravuze ngo ntukababazwe nuko udasa na runaka, udateye nkawe. Impamvu ugerageza gushyiraho ibyo yashyizeho ntibikubere nkuko we bimubera, nuko uko wifuza kuba ushaka kuba nkawe udashaka kuba wowe.
iyo wamaze kwimenya umubiri wawe ukorera ibyo ubona bikunezeza. Niba ushaka guhindura umusatsi wawe icyatsi kibisi, bikore utitaye ku by'abantu bakuvugaho, bipfa kuba bikunejeje. Uri kubaho ubuzima bwawe ntabwo ari ubwabo. Ikintu ujye wibuka ko nawe ushimisha bose, iyo niyo si tubamo. Abantu benshi bihima ibyishimo kubera gutinya iby'abandi bantu bari bubavugeho. Ese bari buvuge gute n'intambara deshire? Bari buvuge gute n'ikiraha Madrid? Uri kuberaho abantu, ntabwo uri kubaho nkawe. Rihanna yaravuze ngo ntuzigere na rimwe usuzugura ubushobozi bw'umugabo wagushyize mu kaga kubera amakosa ye. Nka bya bindi umunyarwanda yavuze ngo amakosa y'umugabo nibwo buryo bwe, apfa kuba yagerageje gusa ujye ubimwubahira. Rihanna hano yavugiye abagabo, ntuzigere na rimwe usuzugura ubushobozi bw'umugabo wagushyize mu kaga kubera amakosa ye. Birumvikana? Rihanna yaravuze ngo kugenda ukura, uko ugenda usaza, ujye wiyoroshya kurushaho. Nutabikora iminsi izabigukoresha ku ngufu. Yes, nibyo, uko ugenda usaza, uko ugenda ukura, jya wiyoroshya kurushaho. Nutabikora iminsi izakoroshya. Yaravuze ngo nta muntu udakora amakosa. N'abamarayika twize muri Bibiliya bagiye bakora amakosa nkanswe wowe. Ni nka bya bindi bavuga ngo nintungane bwira icumu ye karindwi, ntukicireho iteka kubera ko wakoze amakosa. Nta muntu udakosa. Mu magambo yose Rihanna yavuze nasoreza kuri aya ngaya, yaravuze ngo urukundo nyarwo uzarubona hahantu hatari ibyiringiro. Cyagiye ntacyo gukora ufite, cyagiye waburaniwe, cyagiye nta cyizere ufite, hahandi wacikiye intege, nibwo uzabona abantu bagukunda bya nyabyo. Nibyo umunyarwanda yagize ati, inshuti uzazibonera mu byago. Rihanna yaravuze ngo Imana ifite uburyo bwo gukora ibintu uko ibishaka, kandi nta bubasha ufite bwo kubihindura. Kora ibikureba, ibindi bikubaho utateganyaga, umenye ko biri mu bushake bw'Imana, wikomereze urugendo. Ibya bindi nababwiye ngo uyu munsi wateganyaga kujya ku kazi, ubyutse usanga ntabwo umeze neza, urarwaye. Ujye uzirikana ko bishobora kuba biri mu mugambi w'Imana. Wenda iyo ujya ku kazi wari kwicwa n'impanuka, uri kwirukanka cyane, uri kugeza Rubavu, hari inama irimo amafaranga, ugeze Nyabugogo ipine riratobotse. Rihanna arakubwira ngo biri mu mugambi w'Imana, wenda iyo ukomeza kwirukanka ntiwari kugera i Rubavu. Ibyo wita amahirwe uyu munsi bishobora kuba ibyago by'ejo hazaza. Ibyo wita ibyago uyu munsi wasanga ari amahirwe y'ejo. Ntawamenya. Kora ibikureba, ibyitambika mu nzira yawe utateganyaga, ujye wiyumvisha ko biri mu bushake bw'Imana, kandi nta kintu wabihinduraho. Utegereze igihe kizabisobanura. Aya ni amagambo yavuzwe na Rihanna. Rihanna, iri jambo ryagucitse, jya kuri YouTube channel yanjye /TV, genda ukore subscribe. Buri munsi saa 8 haca ijambo ryahindura ubuzima. Ubu ngubu hariho Shakira, ku munsi w'ejo hazaba hariho Rihanna. Twari turi kumwe na KTN Rwanda. Ushobora no kumurikira kuri Instagram cyangwa Twitter, nitwa Dashimu 250.